yago ahantu iyo mageze man mita nibuka ibintu byinshi ku myaka 8 papa yantwayemo nahuye n'ikigeragezo cy'umusaraba abanyarwanda ntibanyumve nabi kingana nuko nange nari ndi kwihishanya n'umuntu mwahari muri genocide papa wange yankoreye genocide magaze kandi na genocide iri mu gihugu papa wange ari gihe ntajya nibagirwa yafashe igare ubona igare azamukana ku gasozi nyine mu muhanda ahantu nyine asigamo nicayaho arambwira ati nuva hangaha ninza ndakwica amanuka kuri rya gare ha hantu hamanuka washaka kunca hejuru ashaka kugonga ashaka kungonga ngo mpfe umuriro apana kariro umuriro umwe afata ukuguru kw'ibumoso ndafata kw'iburyo papa wawe n'umudamu babanaga icyo gihe n'umudamu babanaga hari umuntu wavuga ibintu akavuga ngo ibi bintu ari njye ubaye uri kubivuga naba ndi kurira reka reka amarira yarakamye ari njye umuntu agukubita amarira umuntu akagukubita amarira agakama mu mubiri n'amazi akagushiramo umwe afata ukuguru kw'iburyo undi afata kw'ibumoso bacurika mu ziko si wankoze mu mutwe wumvishije harimo iki ikintu cy'icyo waba gutya mu mutwe wanjye harimo yago ngenda n'umwobo mu mutwe natewe na papa hahandi aha wakozangaho aha harimo umwobo urabona ukuntu hareshye ni harehare mana icyo kintu ngubwa papa yashakaga kunyica ntiyashakaga kumbaho kandi we ntiyashakaga kunyica nganyice mveho we yashakaga kunyica gahoro gahoro ese waba hari icyo wifuza kugura kuri restaurant ukunda ku isoko se cyangwa se ibindi bitandukanye ifashishe application ya Pozo Delivery turakugezaho ibyo wifuza uko ubyifuza You already know my people out there reka twizere ko mumeze neza mu cyose tandukanye muherereyemo turi ni kuri Yago TV show twibereye Century Park niho twicaye niba wifuza apartment niba wifuza villas turubaka kandi tugakodesha ariko tukanagurisha niba ushaka kwigurira apartment cyangwa se villas watugana twakugurisha kandi neza cyane ushaka kuba ugiye kuva hanze na famiye wibaza ahantu uzaba ni hano Century Park ndabizi neza ko uzahishimira nuhagera hari jardin nini hari ama conference hall ndetse na restaurant nziza cyane nzi neza ko service yacu ni nta makemwa turi kumwe na Gorilla Games ushaka kubetinga ku mikino itandukanye nuko kanda akanyenyeri 878 urwego hanyuma bakubaza pin number ugashyiramo imibare yawe ushatse imibare 4 nyuma yaho bakagusaba promo code yo gusabye promo code wandika yago wandika izina yago ubwa uduteje imbere ariko none uba watsindira akayabo k'amafaranga atandukanye maze iminsi mbonye umusore uherutse gutsindira miliyoni 2 muri uko twa hostinze watsindiye 1822 ngahe gutyo hari yari yabanjijwe n'undi watsindiye miliyoni 5 Gorilla Games irizewe kandi byose ni mu mutwe fata umwanya wawe wanariza amakipe nurangiza ubetinge ubushize nabahesha wadirira bananira narababwiye ngo Chelsea iraza Chelsea izatsinda Man City Legend ndababwira ni ikipe yitwa Monastir iraza gutsinda Patriot nge nubwo ndi umufana wa Patriot byarangiye ari uko bigenze ejo none ninza kaguhereza shodi n'ubwo mbigenze gutya ugapingana none uwo makuru ufite application ya Pozo Delivery muri telefone yawe n'ukujya muri Google Play Store ubundi kadodinga delivery cyangwa se Pozo Delivery app kawifite hanyuma biba byoroshye cyane guhitukora kwa mande yawe akanya bwanya ikaba ikugezeho uwo mubona kuri yitwa Emmy nyawe 2020 kuri Instagram mu gihe twebwe turi muri 2021 we yitwa Emmy nyawe 2020 uyu ni wa musore mumaze iminsi mubona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye by'umwihari ko na Instagram yanjye arimo akora ama interview akajya abanza akabwira abantu ati mwemuretse gato aho abantu baba barwana ngaho ngo umukobwa yashwanye na boyfriend we ngaho boyfriend yafashe umukobwa muci nyuma ugasanga Emma akavuga ati kamera yangira hamenekeye mikoro yange se VIP ati mwemuretse gatoya
hari abantu na post nzira video muravuga muti uzadutumire Emmy aze atuganirize cyane nago namutumiye kugira ngo azatubwire wenda ngo biri abina biba ari byo cyangwa ntibiba ari byo ahubwo namutumiye kugira ngo tumenye ubuzima bwe ikindi nakwita nk'agahigo no munyamakuru afite niwe munyamakuru muri kino gihugu cy'u Rwanda wakoze inkuru itrending igihe kinini iyo nkuru rekanye babwire murasanga ntaho mbabeshye uyu niwe munyamakuru wateguye ubukwe bwa Yaka na Keza nuko uratwika koko eh uyu ngeraho ko ari nayo yujuje ibihumbi ijana umusitaruzura yego yuzuye ibihumbi ijana ijana umusitaruzura ubu tuvuga nifite abantu babaze kwira bangahe so kubera yuko yagiye igira utuboro twinshi kwinsha abantu bagiye bakora ibintu bigize ntago yarebwe cyane uko nabyifuzaga maze kurebwa n'abantu 200,000 na kimwe emere rero nge burabo kwese nigize mwemera wowe urabwemera ntabwemera se ntabwemera emi burabo kwe bwa yakana keza ntabwemera urabwemera aha ari nge nari paste my god that niwe wabasezeranyije karagaciyemo ubwo se igihe yakazavuga ati wa munyamakuru yarabeshyaga ntabwo bwabo kwe bwaribwo cyangwa keza akavuga ati ntabwo bwaribwo shaka imyaka ishize bazaze babivuge bwaribwo mamani nese wabonye keza atari yambaye ikanzu oya ngenda kwibarije bwaribwo okay nge ntabwo nigize mwemera kandi uyu munsi sindabwemera none se ko wasuye Yaka kutamubaje ati keza ari keze ngo yari ari pembeni ngo aha ibyo tubyihorere cyahemisha akosha gukorera ibiceri njyewe se ewewe ngo kuri pozo kuri gorira game kuri ko ntarakubwira abandi oya riga nibaze man bagomba kuza ya ko ntarakubwira save up ikimina ahubwo nzareta nanagushyiramo ahubwo nshyiramo aka kanya mu kimina kabisa none dore ni ibintu bisaba kuba mwibereye online ntagari ukuvuga ngo niki ngo murahura ukaba wibereye Nyamirambo nibereye igikondo ndi kicukiro wibereye Iremera tukahurira mu kimina as long as twese twamaze kwemeza ko iyo group duhuriyeho dushobora ngiye gufata nk'amafaranga ukavuga ati oya ntago amafaranga aza ugiye kuyafata ngahita mvuga ni oya babanza kweza akantu confirm yes cyangwa no ngo wowe nyandika uzimana uzi kugira ngo ibi bina mbamo kugira ngo bajye kuma yange banasha kuje kandi banje nabahaya yange ahubwo nshyiramo ndaza kukurabura nyuma hari n'abantu bari bazi iminsi mbambaza ngo save up na save plus bimeze bite guhera ejo mube tayari mbazaniye ubwizigamire bwa danje kandi bwunguka burimo ibiceri bifatika ejo guherejo nzababwira ukuntu gahunda zose zestay hanyuma Emmy reka twinjire mu kiganiro cyacu nyirizina utuganirize abantu benshi bamaze kukubona kuri Yawe TV uri no mu bantu ntajya rwose mvuga nti uno muhungu ni umwihirinzi arihiringa kabisa njyewe content ukora yose uko yabimeze kose as long as itarimo kugambanira umuntu ngo apfe itarimo kugambanira igihugu itarimo kuvuga abandi nabi iyo content ngewe ndayiyoboka as long as irimo creativity kabisa reka mbigushimire hari benshi wenda babikwangira hari nabigukundira ubwo wenda turaza kubivugaho tubwire niba ari ibintu muba mwateguye ariwo murongo ko Afrimax yazanye igitumo urabyumva turabiyoboka turabyemera nawe ushaka kuvuga ati irani gahunda ya Yawe TV twebwe dupanga script cyangwa tugakora akantu gutya cyangwa se hari n'ibitugurira tutabiteguye tukisanga byabaye twinjiye mu kiganiro reka tumenye ubuzima bwa Emmy amazina wiswe na papa na mama abantu bamaze kumenya nka Emmy nyawe 2020 kuri Instagram ndetse na Emmy wo kuri Yawe TV ariko wenda bataza amazina wiswe na papa na mama yago man urangoye ariko ni ngombwa nibyo nende kuganira na jaja ndikumbwira ngo iki kiganiro nimwe abantu nyihaye cyangwa ni nayo interview ya mbere nagiye nkoreza ayande ma interview ku bandi bambaza kuri ibyo ngibyo ngo by'ubukwe bwa Yaka n'ibindi bintu bidafite ariko numva mu mutima wanjye ngombe ibi bintu kubivuga kubera ko ari igihe abantu babona umuntu agenda bite nuko wenda babona umuntu ahora yisekera ntibamenye ikintu gituma umuntu aseka
So amazina niswe n'ababyeyi kuyavuga nange ubwanjye ajya Nelson. Kubera iki? Kubera yuko ntabwo nigeze ngira urukundo rw'ababyeyi cyangwa ngo ngire kuba nabasha kubana na mama wanjye cyangwa na papa wanjye. Yatubwire hanyuma uze no kudusobanurira impamvu. Papa wanjye yanyise nziko banyanga. Papa wawe? Papa wanjye. Gutyo. Nziko banyanga? Ntarindi zina. Nyine nziko banyanga. So uri kumva urishyize mu Kinyarwanda neza ukaryumva. Ni izina utakwita umwana wawe cyangwa n'itungo ryawe. Kuko burya umubyeyi iyo yabyaye umwana akamwita iryo zina. So nkagenda mu bantu bambaza n'izina ryanjye nkatinya kurivuga. Nkabura nyine ikintu mvuga. Ubwo bari barakwise iryo zina ryonyine? Nziko banyanga gusa. Ntarindi zina riri ku ruhande. Ntarindi zina riri nyine riri ku ruhande. Uryitwa na papa? Ngitwa na papa. Mama kuki nta zina yakwise? Mama wanjye. Yago iyo ngeze ku kintu kijyanye na mama wanjye. Mana ngira agahinda kenshi mu mutima nkumva nanjye ubwanjye nyine sinzi ukuntu mbaye mu mutima nyine nkumva ni ikintu gikomeye. Ntabwo muzi kugeza nize saha nicaye kuri Yago TV show ku myaka 27 yanjye mfite sinzi mama wanjye. Ntabwo nigize no nk'ibere rya mama wanjye ngo menye ngo mama wanjye ni uyu nguyu wensa ngo wenda na numve nuko byibura n'umwana kurura n'ibere rya mama we aryumve. Kugeza ko n'uyu munsi ndakivuza ibikomere bya mama wanjye. Ushobora kwibaza ngo wivuze ibikomere bya mama wawe gute? So twese turabizi igihugu cyacu cyaciye mu isanganya rya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Abantu bagiye batandukana n'ababyeyi babo, abandi baricwa, abandi barahunga, kugeza n'ubu ngubu hari n'abahunze baba mu bihugu bigiye bitandukanye kandi bahari. Njyewe n'uyu munsi ndakifuza igikomere cya mama nkaba nazi n'igihe kizashirira. Yego wumve ko kugeza n'uyu munsi ntabwo njya mbasha kwicara mu bantu ngo numve ko nicaye mu bantu, numve ko nanjye nyine ndi umuntu tu nishyiremo ko ndi umuntu. N'ibintu nkora n'ibintu ubona ngenda nkora ama interview nkora atandukanye, man ni ibintu nyine biba ku mutima wanjye. Mva mu kazi wanjye ninjira mu nzu yanjye, inzu yanjye niyo ngendana nayo, uburiri ndyamaho nibwo bunzi kuruta uko abantu benshi baba banze. Naranabigerageje kujya wenda nshaka no kujya no mu bantu wenda ngo nishime nseke, mana abantu bakamfata nk'ikigoryi kubera yuko hari ibindi bintu nabaga nshaka kwihingamo umunezero. Rero nsubiye inyuma gato navuze ngo uyu munsi ndakifuza ibikomere bya mama wanjye. Nagize umubyeyi gito, papa wanjye umbyara. Nagize umubyeyi gito, Jenoside yarabaye irarangira, papa turabonana turahura, ariko duhura ari wa muntu we yaje ahubwo washaka kunyica. Papa wo kubyara? Papa wanjye umbyara. Atari wa muntu uzavuga ati mwana wanjye tuvuye muri ibi bihe ngize Imana turabonanye ngwino kuba ku buzima ngwino nkurere ubone ubuzima. Yagonda kubwiye ngo banza mu ijuru Imana ijya kohereza Yesu ngo aze mu isi barabanje bakareba igihe nzavukira. N'inkoni Yesu bazamukubita bakabanza bakazirebera kuri njyewe. Papa wanjye yankubitaga kuva mu gitondo kugeza ninjoro. Nkajya kuryama kuburyo ubwo ku bantu bazi ibintu by'amashyiga kuburyo ubwo najyaga aho kugira ngo njye kuryama bakandaza inyuma y'ishyiga. Papa wawe ukubyara? Papa wanjye umbyara. Umbyara mu nda. Byaterwaga n'iki? Nyuma umaze gukura ukamenya ubwenge. Iyo nabazaga mama narakubitwaga. Man nkakubitwa ahandi nyine nkubitwa. Uziko twabaga Kimisagara, uziko abantu bazi hari hafi y'amazi Kimisagara nyine uzamukusa nk'ujya katabaro. Man uziko umuntu agukubita
cyangwa umuntu akagukorera ikintu bitewe n'ukuntu yaguhahamuye we ijwi rye ukaryo ryumva mbere yuko wumva n'ikindi kintu kikwegereye kwanjye yarankubitaga hahandi namwumvaga naje ngiye namwumvaga mbere yuko we hagira n'undi muntu umwumva harije nigeze kurara mu ngunguru mana ndara mu ngunguru numvishije papa wanjye barampiga barambura ndara mu ngunguru mu gitondo baraza basanga ndi mu ngunguru hari ukuntu nyine ibinyabigufata ukihina ndara mu ngunguru kugira ngo baze kunteruramo bibi kibazo kubera nari nihinnye naraye mu ngunguru kubera papa harano ruvuze ngo iyo nabazaga mama ni wabazaga mama wawe kubyara cyangwa wabazaga papa mama wawe nabazaga papa nkamubaza mama abahe ugakubitwa reka musubize inyuma gatoya kugira ngo ino nkuru abantu baze kuyisobanukirwa neza watubwiye ko papa yakwise cyangwa se bakwise nziko banyanga wavukiye he kwanza mwana ntago nzo iyo navukiye ntago uza gace wavukiyemo ubu n'uyu munsi nubwo ubona ngenda mu mujyi wa Kigali ubona nsa nk'umusirimu ntago menya ngo navukiye aha ntago uzungwa wavukiye mu ntara cyangwa mu mujyi wa Kigali gusa nk'umuntu mukuru ndaperereza nkumva ko navukiye mu majyepfo mu karere ka Huye kugeza ubwo nawe papa twabonanye we ava mu mujyi wa Kigali ajya kuba muri Huye ahantu iyo za Matyazo kugira ngo ubonane na papa byagenze gute byaciye mu zinzira ese mama wawe yapfiye muri Jenoside yakorewe abatutsi ntago mbizi ntago ubizi ntago nzi nimba mama yarapfuye sinzi nimba mama ariho akiriho sinzi nimba byaragenze gute yago ubona ngenda mu muhanda hari abantu bavuga ngo umusore aratereta mane nta muntu udakunda usuko ari genge ngira n'isoni cyangwa n'ubwoba byo gutereta umukobwa nshobora kuvuga ati nguyu wasanga ari mama wamubyaye hari najya gusaba umubyeyi akavuga ati ni umuhungu wanjye uri kumva turakomeje kugira ino nkuru abantu bayumve neza itaza tutaza kugira hantu tubariganyamo cyangwa tubatwaramo ikintu uravutse ariko mu gukura kwawe wenda mama ashaka wisanze handi hantu aho wisanze hari hehe wakuriye mu buzima kugira ngo uze guhura na papa we byagenze gute nakuze nisanze ahantu ku mama witwaga Kijyambere yaratuye he yaratuye Kimisagara arandera ndakura umenye ubwenge ariho ubu umenye ubwenge ariho mba papa utabizi niba ariho cyangwa atariho na mama wanjye nabizi niba ariho cyangwa ariho ariko we ntabwo natinya kubivuga ni papa wanjye nibyo ariko buryo umuntu yakosheje ntabwo ngiye ngomba kubigira kubigenderamo papa wanjye yari wa sinzi ukuntu abantu nyine bakuntu yarabayeho mu bantu sinzi nimba hari umuntu nimba yari iki byari byaranyobeye nyine narakuze nisangaho ntazaho papa ba kwa Kijyamberaho bakajya bambwira ngo hano ni kwa so wanyu uvukana na papa wawe ariko simbashe kubyiyumvisha nkibaza ni kwa data wacu mbayeho gutya muri ubu buzima nyumba papa araza ubwo ni ku myaka ingahe ku myaka nk'irindwi imyaka irindwi wibaza ibyo bibazo nibaza ibyo bibazo nari narashaje ndi muto mwana papa waza ryari papa yaje mfite imyaka umunani azaho ngo kwa Kijyambere bigaragara yuko wenda bo bari basanzwe baza hari ariko baraguhisha baramisha papa rero aza kumenya aho ndi baramuma anjyane nk'umwana we kandi nibyo umubyeyi nimbaje avuga ati mumu umwana wanjye nta kindi kintu bari kurenza twaragiye batega imodoka ijya mu majyepfo nisanga ndi mu karere ka Huye aho ku myaka umunani yago aha hantu iyo mageze mana mpita nibuka ibintu byinshi ku myaka umunani papa yantwayemo nahuye n'ikigeragezo cy'umusaraba abanyarwanda ntibanyumve nabi kingana n'uko nanjye nari ndi kwihishanya n'umuntu mwahari muri jenoside papa wanjye yankoreye jenoside
mpagaze kandi na genocide iri mu gihugu. Hmm. Papa wanjye hari igihe ntajya nibagirwa yafashe igare, ubona igare azamukana ku gasozi nyine mu muhanda ahantu nyine asigamo nicayaho arambwira ati nuva ahangaha ninza ndakwica. Amanuka kuri rya gare ha hantu hamanuka washaka kunca hejuru ashaka kukugonga ashaka kungonga ngupfe. Emi ibyo bintu byarabaye blitz sinakubwiye kare ni wankoze mu mutwe nkabikwereka. Hmm. Nyine ibyo nabyo ndaza kubigeraho. Papa ashaka kungonga ngupfe ku myaka 8 akikugeza ihuye akingeza ihuye. Wasanze abana nande aho yabanaga n'undi mugore yari yashatse undi mugore yego yarabyaye nta mwana yari afite bari batarabyara bari batarabyara ubwo niwe mwana wari ukandagiye muri urugo nge mwana wari ukandagiye muri urugo rugo. Mhm. Papa wanje uwo munsi ashaka kungonga umuntu ankura mu muhanda bararwanye kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Yego ibi niyo ndi kubivuga mitanekereza hari ibintu njya nibaza hari ibintu njya nibaza nkibaza Imana yandemye inkunze Imana yandemye ishaka kombaho ariko nkasubiza amaso inyuma nkavuga ngo Imana yandemye ishaka kombera abandi bantu ubuhamya. Hmm. Ishaka kombera abandi bantu urugendo rw'ubuzima yuko ubuzima urimo uyu munsi bushobora kuba bwahinduka. Ibyo nibivuyeho nashatse kungonga ku igare biranze musubira mu rugo dasubira mu rugo ariko nabwo ndakubitwa tu inkoni zirarye ntabwo wajya kubwirwa ikintu gituma kubitwa reka hari amakosa wagiraga mana ngiyewe nakuze ntavuga ese yago wakubitwa kuva kuri iyo myaka ukibonana na papa wawe ugakora amakosa uziko niyo waba ushonze nzarenda kukwica umuntu yashize ikijumba aho ngaho ngo kirye utakirya. Sinzibagirwa umugabo witwa Alexandre nyakwigendera. Papa urabona hari ukuntu umuntu yubaka inzu bakayisakara gutya. Hmm. Ku buryo nyine amazi amanuka sinzi ukuntu babyita. Papa yaramfasha njugunya hejuru y'amabati. Hejuru y'amabati ngo ngaruke amfunge nka baro. Hasi uri kubyumva umugabo witwa Alexandre aransama. Yakubiswe urushyi banzire n'urwo rwamuviriyemo gupfa uwo mugabo Alexandre. Mugabo Alexandre yishwe n'iki nyuma ararwaye arapfa. Alexandre abaga kimisagara akora ibintu bya bread abantu baramuzi Alexandre icyo gihe akujugunye hejuru y'amabati mwari muri ihuye cyangwa mwari muri hano Kigali ngo nayo hano Kigali gato kugira ngo ako kantu. Hmm. Si tugeze ihuye ibyo nibibaye nibyanze yago nibyo nakubwiye nahuye n'inzira y'umusaraba nkakubitwa kuva mu gitondo kugeza nimugoroba bakanuma kuvoma ahantu naze nibyo nyine nagombaga kubikora nkakurikirana abandi ahantu bagiye. Hmm. Ijoro rya mbere inzira y'umusaraba ni kwitari mana umve ko ibaze ibintu nafashe mu mutwe mfite imyaka 8 ni kwitariki yuko ni kwitariki ya 7 z'ukwezi kwa 10 muri 2006 yago iryo joro sinzaryibagirwa n'umunsi n'umwe. Byagenze bitemye yego papa n'undi mugore babanaga ninjoro ubona ko akunda abantu bateka bamaze guteka. Hmm. Bagiye kurya umugabo mu rugo aratashye umugore aramwakiriye papa yaramfashe nyine baravuze ngo muka data yarandeze ngo nakurikiye inka ngo ngenda kuzerera ntamubwiye. Mm. Mwana papa araza nyine nk'umuntu ugiye kumpana afata akanyafu agiye kunkubita. Mm. Afata akanyafu arankubita bisanzwe
ku ruhande bari batetse ku mashyiga umuriro uri kwaka fresh umuriro apana kariro umuriro umwe afata ukuguru kw'ibumoso undi afata kw'iburyo papa wawe n'umudamu babanaga icyo gihe n'umudamu babanaga hari umuntu wavuga ibintu akavuga ngo ibi bintu ari njye ubaye uri kubivuga naba ndi kurira rekareka amarira yarakamye ari njye umuntu agukubita amarira umuntu akagukubita amarira agakama mu mubiri n'amazi akagushiramo umwe afata ukuguru kw'iburyo undi afata kw'ibumoso bacurika muziko si wankoze mu mutwe wumvishije harimo iki icyo ni kicyo bagurye mu mutwe wanjye harimo yago ngenda n'umwobo mu mutwe natewe na papa umwobo mu mutwe natewe na papa wanjye yago kugeza n'uyu munsi ndakifuza cya gikomere natewe na papa ntago arabo byarangiriye yago urabona uku kuboko kwanjye uku kuboko urebe nuko nguko aya maboko yanjye nagase ku nguko kw'iburyo kuri hamabara uku ni igikara uku ni inzobe uku kuboko no n'umutwe wose byaragiye birashya gutya iki gice cyahano gutya ndashya mu mutwe umubiri umubiri mfite ku mutwe n'undi mubiri ahari nk'uwa kane ndagenda kwa muganga ibaze ko iryo joro barantwitse bandaza hanze uri kumva ku myaka 8 ndashya uri kumva umutwe wose ni inyama imbeho imibu ububabare nicaye hanze mu mbeho bro buracya kurira nararize amarira arakama ni watatse ku buryo abaturage cyangwa abaturanye ngo bashobora kuba kugutabara abantu araho none ububabare bwagezeho burandya yagomvuza induru ubwo ibyo bintu bamaze kubikora papa yita aca mu idirishya inyuma ahita agenda hasigara umudamu ubwo yerekeje papa wawe ntago mbizi niki cyakurikiyeho ku buzima bwawe wagiye kwa muganga gute wajyanywe nande bahetse wumve sinicaye aho kuva mu gitondo izuba rirava mu mutwe reba hari ikintu uteka kikaba cyabasha gutumba ukuntu kikazana nk'ibintu bya wari hari umureti bateka sinibuka neza n'inkwibuka ndawukubwira ugasanga hejuru ufiteho igi ritahiye fresh sibyo hari ibindi bintu bimeze nk'amazi ku ruhande niko nari meze mu mutwe uri kumva ndimo ndababara umuntu umwe niwe wafashe kubw'impuhwe anjyana kwa muganga nageze kwa muganga yago abantu bagira ubwoba barebye ukomeze abantu bagira ubwoba bavuga uyu muntu abaho byagenze gute habaye iki banshyira mu bitaro njyamo tugenda mituweli zari zitaraza amana mituweli ni izavuba uri kumva kwa muganga bakora ibishoboka byose kugira ngo bamvure ubwo nago nzaho papa wanjye ari papa nyuma nza kumva ngo baramufashe baramufunga
si yagiye muri gereza si umva kuntu meze si umva ubwo bubabare mfite ku mubiri mu mutwe iki cyobo mfitemo cyari kitaraza uri kumva hari harimo ibisebe harimo nyine iyo nuze uri kumva umubiri wa mbere wavuye n'uwa kabiri hasigara nyine yaratutumbye ari amazi ari amazi ari mu mutwe ibintu bibishoka ku maboko nuko habashe kurokoka iki gice cyahana aha nyine ahana kweretse ariko aha hose banyambika igipfuko kwa muganga manusko nabaye kwa muganga hafi umwaka nagiye kwa muganga mfite imyaka 8 ngarukamo mfitemo imyaka hafi 9 nari mfite imyaka 9 harenzo nk'amezi 6 ndi kwa muganga bari gushaka kumvura byaranze banza ni icyo giye bavuga ngo tujye mu Buhinde ntaga hari byari gushoboka papa se wageze ngo ibyo byararangiye yanyandikiye ibaruwa afunze atuzara mu kuvuze yuko ari nge nagutwitse ninsoka noneho nzahita nkwica imani papa wanje wambyaye emi utararenga aho ngaho ni nk'iki utekereza cyatumaga umubyeyi wakubyaye agukora ibintu nk'ibyo kuri wowe nkaye nk'umuntu we iyo wanarije uyu munsi mana ntago nakubwira ngo ndatekereza iki n'uyu munsi sindabyiyumvisha so yago ari nkawe uri ngewe watekereza kuzira iki niyo mama wawe yaba yarishe uwo muryango wose wo kwa papa n'urugero ngo haye mama wanje nago muzi kwenda ngo ndamubaza mama ese ndazira iki akimbwire nyimenye mane n'ubu nica ngandarangisha mama wanje byibura we twakwicara nkamubaza mama ndazira iki nakoze iki ese wambyaye byagenze gute reka dukomereza aho ngaho tubwire rero uko icyo cyobo cyaje kuza mu mutwe wawe niho nari ngiye unatubwire noneho ukuntu iyo retriki ukimara kuyibona nabonye ese wari uzi gusoma cyangwa warayisomewe narayisomewe uyisomerwa nande n'umuntu ntazi n'uyu munsi ntaramenye uwo ari umuntu wamvuje uwakuvuye uwamvuje uwakuvuje ni wawe iyo retriki yamugezeho gute yari umuntu uvuye i Kigali yaje kwirangurira imyenda uri kumva asanga ahantu kwa muganga habuze umuntu nyitaho arambona agira uwo mutwaro ndashaka kumenya uburyo retire yamugezeho nanjye rero iyo retire nayo mvishe bayinsomera muka data nawe araho ntigeza ngemurira n'umunsi numwe kwa muganga mana nimwe bavuga ngo n'ijambo ry'Imana rirabivuga ngo ese kinyoni ziboho n'uburabyo bukambara hora butameze neza umunsi nayi natunzwe n'inyoni zo kwa muganga kandi ndwaye meze nabi iretere yaraje barayinsomera ubwo banjyana ngahitwa kuri parike njyayo ngo ngiye kuburanira umuntu uri kumva ko bambwiye nuramuka uvuze yuko ari nge wagutwitse ninsoho no gupfuza apfa no gupfuza umunsi ubu ngubu ntabwo ubucyumva rya jambo muhuye muretse reka reka banza nta n'undi muntu wari kubaho naragenda avuga ati nakandagiye igiti amazi amenekaho nimba abacamanza b'icyo gihe bari barize umuntu wize yakwibaza gute ko bagukandagiye igiti amazi akamanuka mu mutwe gusa ntajya ahandi handi ku mubiri si bamurekuye satashye nanjye uri kumva nari maze harimo ibisebe gusa nicaye ku mbuga nyine kuno wicara ku kazuba kuko nicaraga ku zuba kugira ngo y'amazi nari mfite kuko byari bimaze nyine gusa nk'aho bikomera kugira ngo byume ari n'indi miti bansigaga mu mutwe bantuma gutora inkwi gutaye yago icyo gihe nari maze nanjye kuba nk'ikihebe ku myaka 9 ndavuga ati ntabwo njyayo ubu ari nkawe wajya gutashya umeze gutya nagiye kumva numva umuntu azanye ikintu kimeze nk'umushito akubita mu mutwe hahandi aha wakozangaho aha harimo umuntu urabona ukuntu hareshye ni harehare
mani cyo kintu ngubwa papa yashakaga kunyica ni yashakaga kombaho kandi we ni yashakaga kunyica nganyice mveho we yashakaga kunyica gahoro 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 ibaze mfite cyagisebe umuntu agushinze igiti mu mutwe kugeza ubwo nageze abantu bakajya aho ngo nanze gukura nifite igihori hori bro mfite umwobo mu mutwe ahubwo ndashima Imana uyu munsi kuba kitaramanutse byibura ngo kigirande hano kigera ariko kugeza n'uyu munsi yago ndakivuza icyo gikomere yago amafaranga nkorera nkorera agendera ku gikomere mfite cya papa wanjye n'ubuye munsi cyanze gukira yago ntibaza ngo aya mafaranga yo kwivuza kuko ubu byanze bikunze ngomba kubagwa warangiritse narangiritse yago ndwara umutwe kuko mu mutwe icyo giti ntago nagiye kwa muganga ngo bagikuremo bagikuruye gutye mana uri kumva hari utuntu turatwutubango tutuntu nyine kuri cya giti kiba kimeze nk'umwasi kuzamura twasigaye kugeza n'uyu munsi ndwara umutwe iwanjye yahindutse farumasi byago ku bantu bari ba status zanjye mora mvuga ko ndi kwa muganga mora kwa muganga ndakora sintera imbere kuko amafaranga yose nkorera icyo ni igice kimwe yago story y'ubuzima bwanjye ni story ndende yago ni ibintu nakubwira uyu munsi nkabikubwira ejo nkatangira indi page ejo nkatangira indi page Emmy turaza kugira wenda part 1 ndetse wenda tuzakora kuri na part 2 ariko nyemere ngira ibibazo nkubazaho ngaho papa wabwo amaze gufungurwa yagarutse mu rugaho ngaho ihuye yaragarutse aho wabaga nawe mubana gute noneho icyo giye mwabanaga gute yago ntamindu kazigize zibaho ntese yarafunguwe icyo giti bakinshinze mu mutwa afunguwe ibi byose abikoze noneho nyuma yo kuva muri gereza mbaho yego ibi bintu yo mbigezeho mba numva mu mutima wanjye nibwo nakubwiye ngo hari igihe umuntu agukorera ikintu no kurira bikanga amarira wowe ukagira ukayabura hari igihe umuntu agukorera ikintu nawe ubwawe ukajya yego hari igihe njya nicara mu nzu nkatekereza mana why njyewe ni njye wakubise Yesu byibura ngo mbe ndi muri abo bantu bakubise Yesu byibura ibyo bintu mbe ndi kubiryora ni njye wamuteye icumu byibura aba ari njye muntu uri kubizira papa byagenze gutyo mbaho bamvura magendo hano mu mutwe ntabwo none nagiye kwa muganga ariyo mpamvu kugeza n'uyu munsi ndwara umutwe udakira umutwe wanjye uhora n'ubu ngubu ushobora kumva nyine turi kumwe hano nagiye kwa muganga turi kumwe hano nagiye kwa muganga yago icyo gihe byararenze papa ndamutoroka ndatoroka ubwo namaze kugira imyaka ingahe papa icyo gihe twabanye hafi imyaka ibiri nayo imaze kugira imyaka cumi n'umwe gutyo hafi ni ibiri papa ndamutoroka papa uramutoroka ari we mubyeyi wakubyaye unyemerere iki kibi gice cya mbere cy'ubuzima bwawe hari benshi bajyaga bakubona kuri yawe TV bakubona kuri Emmy 2020 Emmy nyawe wisekera uri aho ngaho uri ku kamoto urimo kujya gushaka amakuru mu mavideo yawe mba mbibona bakagira ngo uri umwana wenda umeze neza niyo mpamvu njya mbwira abantu ngo never take your time judging someone because you never know the life he's living or the life she's living in. Ntabwo uzi ubuzima arimo gucamo, ntabwo uzi struggle arimo kurwana nazo, ariko wowe ufashe umwanya wawe ugiye kwiruka umutwe ku mbuga nkoranyambaga utazi life background ye. Nongere mbibabwire, umwanya ufata ujyaginga umuntu cyangwa umutuka cyangwa umwigaho, ufate basi umusabira, ufate umusengera kuruta kuwufata umuvuga nabi cyangwa umutuka. Iki ni cyo cya mbere cy'ubuzima bwa Emmy. Ikibazo kiri gusoza kino kiganiro
ni ikibazo kibaza ngo izina Emmy ryaturutse he rero kugira none uyu munsi we yitwa Emmy ryaje gute urumva bari barakwise nziko banyanga izina Emmy ryaturutse he so wavuze ko bizaba part 2 part ya kabiri sinzi nimba twakomerezaho kazabikomerezaho turasoreza kabisa izina Emmy nyuma yuko nyine uri kumva papa ndamutorotse nahise njya mu muhanda kuba mayibo mu muhanda ku myaka 12 ku myaka 12 umwana ujya kuba mu muhanda suka barashatse kujya kuba mu muhanda harababikora burara hari nubi ndaya kuko yagiye kubikora burara ariko naga abana bose bari mu muhanda nagaruka ari mayibo sumva ko ngiye mu muhanda nagiye mu muhanda nacyo nshimira imana ko nubwo nabaye muri uwo muhanda na tabi na nweye nacyo bwenge na kimwe nigize mfata nta na kimwe izina Emmy niryo nshaka kuguha byagezeho mba mu muhanda njya mu kigo cy'imfubyi I Butare njyayo igihe cyo gusezerera abana kiragera rikumva abandi baragi iwabo abandi bajya iwabo njye se ndajyayo tena ni ugusubira haha boro ariko muri mu mutima wanjye nahoraga mfite icyivuzo ko ngomba kuba umugabo numvaga ko byanze bikunze ko papa wanjye ngomba kumwishyura niko numvaga ko niko nabitekereza njya mu muhanda mbonero nshimire Jean Pierre Kagabo ukorera kuri Arabie uriya niwe papa wanjye wundi mfite we nubwo atabizi yaramfashije nagiye kuba mu muhanda hari umugabo wayoboraga RC Huye y'Ibutare yari umukristo wasengeraga muri Zion abantu ndabizi hari abantu babaga kwa Ibutare bacururije kwa Venani Huye abacuruzaga mamitu yo abacuruje abamotari bamwe na bamwe cyangwa nabandi bantu bahabonaga barahambonaga nararaga hari ahantu kwa zira kamwe Ibutare nararaga nyina ahantu ku gikuta mfite papa mwana ahari aryamye mu nzu uri kumva nibyo bikomere byose mfite bitarakira biraho ngenda n'umwobo mu mutwe wawe uravamo ibintu by'amazi sindakira ndaho ngaho man ubu byanze bikunze n'uwo mutwe mfite n'impamvu mubona nkora mu bitaro cyangwa mora ndwaye nicyo kibazo kirimo abo abantu baza kunsanga ku muhanda baravuga ati muze tuberekane tubajyana mwabana mwe kumbe batujyanye mu rusengero buryo Imana izakurobera nta uhamenye utero rushundura nyarutarama ifuka zayifatira kimironko banjyana gusenga bitamfashe nkibaza ubundi ndumujyanye gusenga Imana ibi byose bimbaho nago yabibonaga bambaza icyifuzo mfite mu rusengero nta kindi nababwiye nabwo ati ngiye ndashaka kwiga ndumva nshaka kwiga barambaza uriga ubahe ndabwiye ati ngiye ndashaka kwiga nta bindi nshaka ndashaka kwiga yago natangiye ishuri 2009 ufite imyaka ingahe ubwo uyu munsi nimba mfite imyaka 27 nawe urahita wumva imyaka nari mfite nari umusaza nari mukuru nibwo natangiye primaire 2009 nibwo natangiye primaire baranyemerera bo bagiye kungurira amakayi bo bagiye kuma uniforme tena nararangije kugura amakayi kuko muri njye numvaga mfite passion yo kuzaba umugabo banjyana ku ishuri tena n'ubundi nkajya njya kwiga nkagaruka muri wa muhanda noneho ahantu izina Emmy ryavuye cyangwa izina Rukundo wigeze kubimbaza sine mita mbica hejuru papa wanjye anyisenze ko banyanga ubu uyu munsi nitwa Rukunde Emmanuel kubera iki nagiye ku ishuri aho bita kuri Butare Catholic Ngoma directrice wa haram ambajije amazina mubwira ryarindi arambwira ati mwana wanjye guhera uyu munsi
ntago uzongera kwitwa gutyo nanjye mba Yakobo mushyashya mwana anyita izina rambwa ati guhera uyu munsi mwise rukundo Emmanuel kugeza n'uyu munsi ne wese bifata mu mutwe izina nziko banyango yituriba bro uretse wowe urimbajijeho sinari nzi ko ariko ariko banyise anyita rukundo Emmanuel nzamuyindisha isura nshyashya noneho icyo giye muri leta hari hagezweho ibintu bitangoni catch up gufatanya kuri babana bacikirije amashuri ari kumva njyewe nta shuri nacikirije sinarigezemo ariko bro njyewe ntagaruka kwiyemera cyangwa kwiyemera ku bantu mfite ubwenge njye Imana yamaye kareman kuryo naka kandi nshobora kwicara ngatekereza ikintu kintu nkaba nabasha kugikora mfite ubushobozi wumve ko primaire si banshyize muri iryo shuri ubwo ni mu wa mbere no mu wa kabiri wigaga mu wa mbere ukayigana no mu wa kabiri ukiga mu wa gatatu no mu wa kane mu wa gatanu no mu wa gatandatu ugakora examinationale aho muri kaca njyewe nta shuri ishuri namaragamo igihe kinini nari maragamo amezi atatu naragiye uri kumva 2009 bibuke ko nibwo igifaransa bari bagikuyeho bagihagaritse ngendera mu murongo w'icyongereza nta ishuri nizemo igihe kinini nizarabizi nizo kabose kabose nta shuri nigeze nigama amezi arenze abandi nibiga umwaka nta shuri nigezemo nigama n'amezi atandatu reka reka narijyagamo bagasanga mfite ubwenge burenze ubwo abandi bari mwaho ugahita wimuka nkahita nimuka nkajya mu rindi shuri nibwo byagezeho biragorana baravuga ati umwana nago twamufate ngo ndumushyire mu wa gatanu no mu wa gatandatu mu mwaka umwe reka tumurebe bankura muri ya mashuri asanzwe ya catch up bankira none mu mashuri y'abandi bana bisanzwe biba gutyo nje primaire nayize imyaka iyo ibiri yonyine ibiri guhera primary 1 up to kugera mu wa gatandatu primary 6 yego kandi n'ubu ngubu kugera nta muntu wigeze ugira amanota nkayo nagize muri examinationale yego reka reka wagize ngahe nibuye bafatiraga ku bahungu bafatiraga 7 niyo nagize warujuje furu ubwo ari 2 na kangahe uguri kumva watangiye 2009 primaire 2011 2011 yego kuko wahize imyaka 2 meta njya secondaire aho niho rero habaye ikibazo uri kumva nize primaire yose mba mu muhanda nkajya ku ishuri nkava ku ishuri nkaza nkajya gushaka ibyo kurya nkajya gufura uri kubyumva kandi nta mwana wari uzi ko ngiye mba mu muhanda abandi barataga bakajya kurya abazi ngoma hari ahantu hari igiti ahantu hameze nk'ahantu hari ibiti byinshi by'amapera ngiye najyaga kwirira amapera saa sita nkarya amapera n'agakayi kanjye ameze gutya iki ni igice cya mbere cy'ubuzima bwa Emmy Rukundo mwebwe mwamumenye nka Emmy nyawe 2020 kuri Instagram umumenyera kuri yawe TV ni YouTube channel wakora subscribe kare ibiganiro bitandukanye ajya gitambutsaho iki ni cyo cy'ambere cy'ubuzima bwereka dusoreza aha ngaha tuzakomeza n'undi mice cya kabiri emereka ngubwire ngo komera ibindi nzabikubwira mu gice cya kabiri komera aho ugeze dore wabaye umugabo uyu munsi ni ushaka gutekereza ikintu wagikora kigatrendinga mu gihugu cyose nuko hari aho wavuye ni nuko hari aho ugeze ni icyizere cy'ubuzima nta kintu nifuza ko turenza kuri ibi ngibi tuvuze tuzakomeza muri part 2 reka ngubwire ngo komera kandi ukomeze kuba umugabo tuzongera muri part 2 kandi ndabizi ko Imana hari ikizakora reka abakunda yawe TV mukomeze kuyikunda abakunda yago TV show namwe mukomeze kuyikunda abantu babana n'ibikomere bitandukanye ubushize nababwiye ko ndimo kubategura ikitwa reality talk reka tuyitegereze nzi neza ko benshi bazayikiriramo emikomera wakoze cyane kandi gutera intambwe ukadusangiza iyi nkuru